GAKUBA we, GAKUBA, GAKUBA we, GAKUBA, GAKUBA we, GAKUBA, GAKUBA we. Ruswa yireke beka kuba we iyo ruswa yirwanye beka kuba we iyo ruswa yibagirwe dutere imbere. Ariko se eh urundi kwigabira ibyo rayo koze urabizi gese nungaro nakoze iki nibyukiye none ntacyo na kimwe ndakora ubuno nimo kunshinja iki koko hanyuma nimugoro waje meze ute ni waje wasinze wabuze kumbe uziko numva gari kintu cya ari kintu kinini cyane kumbe nibyo ngibyo gusa Niko. Urasekura bona bisekeje koko. Nakuze ubukene buri muri iminsi. Warangiza na duki tubonye ukajya kutunwera. Uzi n'ubukene buri aha hanze. Oya reka se ngo gusobanura kandi ugiye kibaza arimo inkuru nziza. Kandi reka nkubwire. Ngufitiye ni inkuru nziza. Ufite ni inkuru nziza nziza cyane. Ishyushye kandi. Shaka guhita ngo cyaturuka tagomba rwose. Buri ejo. Ntugire impunyenye rwose. Haga amafaranga nanwereye arayanjye ahubwo niba muhungu Jean Dodie yari kumwe na papa wejo nase nibo banguriye nuko tubona kuganira nase nyina mbwira ko barimo kwitegura tubona kuganira nyine kubijyanye nyine n'umukobwa wacu Simbi bambwira nyine ko ngo barimo kwitegura ngo kuza gufata irembo ngo ry'umugeni mu rugo rwacu iyo nkuru ntiyumva nahise mvuga ngo ndihuta njye kwibwira muka Kalisa wanjye maze tukamenya umunsi nyine kwakira abakitsi vuba uzimpambo ntabwo nshaka yukurira muryango uzatumiza mwijisho niyo mpamvu mbikubwiye hakiri kare ariko rero ngabiro wagira ibyo ugira ushatse watwara ibintu gake ariko rero uziko maze kubona ko mu kagari ashobora kuba ari wowe uri inyuma ya isimbu ugenda nyina mushuka ngo yange jado kinangiye kugukeka nyamara ushatse wakwitonda dukuriye kubanza kubiganiriza isimbi akabanza akabyumva ariko se muganiriza yemera iki niko ubu nigegana na isimbi tuganira iki ega nibonye nabonye jo ndi karatangiye gushaka kwifatira imyanzuro nkaho aha mu rugo ni ngiye umufatira imyanzuro bitewe nuko aracyari umwana wanjye sibyo ni ngiye ngabirano ufata imyanzuro y'umwana wanjye nyamara si nyamara iki kibintu ngo byari mu rugo amategeko yo muri uno rugo rwose ibintu biri mana mu rugo ni ngiye ugomba kuyatanga kandi ibintu byose bikayakurikiza kandi wongeye ko twabanza tukabimuganiriza yabyemera tugakomeza ntacyo kumuganiriza niko ubu ntabwo uzi kwanga mu rugo kwangabirana ari ngiyewe utanga amategeko ku rugendo rwose binyumvira ari ameza ari inzu ari igiti ari inzu byose bigomba kwicara bikanyumvira we attention rwose uri kubyumva ariko hayi iki maze kugwa kubwa nawe ukatanyumvira katagira gute navuze ko aha muri uru rugo ibintu byose ari ngiye gutanga amategeko bikicara bikanyumvira uri kumva bikumva ibyo mvuze kandi bikicara bikayoboka nibyo ngibyo nshaka ahubwo karagana hehe kari hehe isimbi mwaramutse abantu mwaramutse Musoni. Abantu bagera. Abantu rwose. Sina. Ese ugomba te Musoni. Mbaye neza bituma ntangara rutyo kuko mukano waramutse ariko waramutse neza ese narinje ngo tugende nabona nta gahunda ufite uyu munsi ko tugende tugenda tujya heza genda ryari umunsi
Nise mwibaje ko twagomba kujya ku kagari kwa Gitifu nkuko Gitifu umurenge abidusabye koko. Apa, se ne byavugaga. Nibyo navugaga. Yaya gase nakomeshe n'icitsi n'iki. Dakariko. Erega ntugacika intege. Ese nitangira gutsindwa ubu ngubu hano bizagenda gute? Arewe. Akose mukanawa. Yereka nkubereza ikibazo kimwe. Gitifu umurenge. Tujya kumureba ntitwari kumwe. Twari kumwe cyane rwose. Ukurikije amagambo yatubwiye. Ubu niki kidasanzwe wumva wakwitega kuri Gitifu wakagari. Uretse kubeshya ko. Reka nkubwire Musoni. Nta mpamvu yo kwemera ko dutsindwa gutyo. Turebera tukarekeraho. We ambara neza uze tugende. Gitifu w'umurenge ubwe. Yatwibwiriye ko nta kintu ashobora kudufasha. Habe n'urwandiko yaduhaye, habe n'iki. None ubu urashaka kunjyana kwa Gitifu w'akagari wumva ari butumarira iki. Uretse kubeshya. Yereka nkubwire. Ndabona ari uguhebera urwaje. Nyine tukamera nk'abariwe n'imbwa y'inyagasozi. Oya yewe. Oya genda wowe wambare neza, uze tugende. Ndakeka ko wenda ubwo ari Gitifu w'umurenge wabitubwiye. Hari icyo ashaka kudufasha nuko. Wowe waze tukagenda tukagerageza. Rwose mbabarira igitekerezo cyo kujyayo ntacyo mfite. Ntaho njya rwose. Se papa, mbona umpamagaye aho kumbwira nkaba mbona unyitegereza gusa. Njyewe na nyoko twashaka kubwira aho gahunda igeze y'imyiteguro n'umuryango kwa Jean Dodi. Gahunda ki se papa? Gahunda ntayo uzi se? Gahunda yo kugushyirira Jean Dodi aho tugeze tuyinoza n'umuryango. Papa rero nawe mama. Ndagira ngo mbabwire ko ibyo murimo byose murimo kwikoza ubusa. Kandi ibyo mwahoze muvuga nabyumvise rega. Ndagira ngo mbwire ko Jean Dodi ntateze kuzamukunda n'umunsi n'umwe jamais. Ndavuze ngo ziba. Waba uzi neza ko urimo kubwira gutyo ari se wakubyaye wowe. Niko. Ndabizi papa. Ariko nawe ndagira ngo umenyeshe ko uri kubwira ari umukobwa wawe. Ufite amarangamutima ye, ufite ubwonko butekereza neza, ndetse ufite n'imitekerezo bye n'umutima nama. Kandi uwo Jean Dodi uri kumpatira gusanga. Ndagira ngo nkubwire ko nta nirangamutima niri na rimwe nigeze mugirira. Ariko nyivuga kano gakobwara niko nta sano ugira. Ariko mukagari nukoreza umukobwa wawe niko si gutanga ruswa kwawe ko byakokamye kandi uzi neza ko ibyo ukora bidakwiye ari imyumvire idahwitse. Abaturage mvuye kubirukana bashyize hirya hariya babe bantegereje tubanze turangize ibyacu. Ibyaturage ntiwabivamo washiduka ibintu byacu byose byagiye ku karubanda. Hanyuma se uzana ibyo bipapuro turangize idiro. Kiti, njye natekereje ko umpamagaye kugira ngo tuganire ku kibazo cyaba ari abakozi tutarishyura. Impapuro ntazo nazanye pe. Ntabwo narinzi ko ari cyo mumpamagariye. Gakuba ibyo baturage sinashaka tirazaye wazishyize ku ruhande kweri. Ibibazo byo ntibizarangira ku kagari. Erega nanjye ntabwo mbyanze ariko ikibazo gihari urabona natinze kubishyura abarigaragambye ndetse bituma n'inzi idindura mukuntu. Ubu rero ukurikijeho inyubako igeze ntabwo nemerewe kwishyuza kandi nkurikije n'inama nagiriwe n'abayenjeniyeri bo ku karere tugomba gutegereza inzi ikabanza ikazamuka noneho tukabona kwishyuza. Gakuba waretse kuzana umukino mu mafaranga kweri? Genda shaka amafaranga. Nk'ubu nagize amahirwe hari umuntu wandangiye akadiru ka cyamunara ya banki igiye guteza inzu n'ikibanza byiza cyane hariya mu mujyi wa Kigali. Ubwo urumva ndashaka amafaranga. Biriya bintu bicitse nambabaye cyane kandi byari nk'amata by'aya mavuta kuko hariya mu mujyi n'ubundi mafite ifamu. Mu gihe nagiye kureba ifamu na profita no muri ibyo bintu byanjye ku byose ni mu mujyi wa Kigali. Kiti
Ikigaro afite famu. Abuze gutaza ibihe bigeze. Iyo ni imvugo dukoresha byacu ivuga yuko ari ibintu tuba dufite aturagije ahantu. Ufite ndashaka kuvuga ufite igipangu mu mujyi wa Kigali nkodesha. Nakicungishije jado niwe byitwa ko ari bya jado ariko niyo sisteme nyine y'ifamu nyine n'ibyanjye. Nicyo biba bishaka kuvuga tuba twanga kwiteza abantu. So urumva rero nkeneye amafaranga ndi kwirukanwa nk'aho nayataye. Kuko sinanaheruka yo ngo ndebe umuntu naragije ibintu byanjye uko abyitwaramo kubera ibyo bibazo byose nyine byawe. Niyo mpamvu ushaka amafaranga wowe wagombye kureka ibibazo by'abari abaturage. Izo njagatira ukazishyira ku ruhande tukarangiza ikibazo cy'amafaranga urayakeneye nanjye ndayakeneye kandi amafaranga ni aya leta amafaranga ntabwo ari ayabo leta ni wowe ni njyewe bisobanura ngo amafaranga tugomba kuyarya ntawe uzayatubaza ikibazo ufite ni ikihe wazanye impapuro tugasinya hanyuma se giti bari abakozi bo ku karere ntabwo se abakozi bo ku karere urabashinzwe wabihoreye nibashaka amakuru ni njye bazaza kuyabaza icya kabiri ni njye ugiye kugusinyira ikibazo ufite ni ikihe bazabimbaza ntibibasobanuke we munyarwanda kurwanya ruswa n'ibyawe bigira ibyawe na wundi bireba si bizu bakorya twakiye noneho turataha gute tutarangije ahantu sinize ndumva mfite umunaniro tugire vuba uhagaze kandi gira vuba tuhamare baje amaso wowe nta no kuruhuka baruhukira rimwe Alo shushu. Cheri bite se? Ni byiza shushu. Eh nanje ni byiza uri mu rugo se? Eh cyane hundi kubera iki se? Nyine nashaka kuza kukureba tukaganira. Njyewe rwose mu rugo nta kigenda byakomeje kuba bibi. Ariko si nibyo gusa hari ibintu ejo numvishe bakuvugaho. Nuko nyine naguhamagaye maze kubyumva ngasanga telefone yawe niri ku murongo. Oh sha sorry cheri sinzi uko byari byagenze n'ukuri. Ubwo rero narindi mu murima na mama turi kubagara ubwo rero nituza gusoza ndaza kuza kukureba nuko ndashaka ko tuganira pe kuza kundeba nise ko nshobora kuza kuba ntahari sheri nyumvira sheri nawe ra kuse sheri umubwi ibintu umbwira ubu ko kuba wumva sheri ubu kuko ntuzi ko nkiri muri bya bintu byo ku kazi kuko nawe ntubizi ko bitararangira koko sheri ubundi ngiye ndibaza ni wowe nsanzwe nzi cyangwa bampinduriye umukunzi ubu koko izo nzitwaza usigaye uma ngiye mba nibaza niba ari ibyanyabyo cyangwa ari ukunyihunza ubu se koko ntamwe rwose Makura ubonye icyo cyago ubitoze n'abandi twubaka u Rwanda ruzira ruswa ave w'ibinshuti y'umwanzi w'amajyambere kandi intego yacu ari ugukora tugana imbere ave w'ibinshuti y'umwanzi w'amajyambere kandi intego yacu ari ugukora tugana imbere kandi rwose mwihangane ikibazo tuba tukijyamo nta kibazo sawa mire mio
Giti, ikibazo cy'abakozi bo kwa Gakuba mwamara kimenye ko numvise ko bambuye kandi kibahangayikishije cyane. Nta buryo twabikora tukabavuganira ikibazo cyabo kigakemuka. Umva mina, subira mu kazi kawe ukora ibyo ugomba gukora abo baturage bihurire. Ako rero umuyobozi, ni inshingano zacu nk'ubuyobozi kuvuganira abaturage bafite ikibazo kuko bakeneye amafaranga yabo kandi bamaze igihe kinini barakoze. Ko semina karamwe urareba ugasanga icyo kibazo sinigeze nyumvaho urumva ndubwa mbere nyumvise mu matwi yanjye none se habuze icyo kugira ngo gikemuke nagerageje kugira icyo ngikoraho ubukuru barampagarika ko bitoroshye ntabwo byumvikana rwose waremeye uri icecekera kuhere n'ukuntu uzikuntu abaturagera nabo bakoze cyane kugira ngo biteze imbere rwose bikeneye ko tubavuganira. C'est pas possible. Ntabwo byumvikana. Hanyuma se cyumvikana nuko nakwirukanwa. Ariko reka nkubaze. Ubu ndamutse mbaye wa nyuma mu mihigo. Cyangwa nkashakirwa indi mpamvu ariyo yose yatuma nirukanwa. Wowe wantungira umuryango. Nsubiza se. Wawutunga. Kubaza kuko kugira ngo usubize ugakomeza kubabara gutya urabona amaherezo ari buze kuba yayo. Shamusoni, ikintu kimbabaza ni ukuntu umaze iminsi unyirengagiza uzi neza intambara ndimo n'ababyeyi banjye kandi neza ubizi neza ko byose biterwa nawe warangiza ngo kubabara ubwo se urumva nabuzwa n'iki kubabara. Reka shiri nakubwiye ngo ntabwo ari ukukwirengagiza urumva ibibazo byose uri kumbwira ndabizi pe. Musoni, ibyo bintu uvuze bihagaze urabizi neza. Uzi njye intambara ndimo n'ababyeyi banjye kwirirwa ndwana nabo ariko kubera ko ngukunda bakumbuza nk'ababera ibamba warangiza ngo urabizi ibyo bintu urabizi koko. Nakubeshye nuko utashaka kuyumva ariko mbagutekereza rwose. Hanyuma se kuntekereza no kwirirwa usohokana n'abandi bakobwa mwirirwa muzenguruka umujyi wose cyangwa uzi ko ntabimenye uzi ko ntabimenyera. Akoze umuntu wakubwiye ko nsohokana n'abakobwa ni nde ibyo bintu by'abakobwa wabikuye he? Ibyo bintu ni ukubeshya rwose nta mukobwa usohokana. Nuko nkukuvuza ngo ngenda kubeshya Musoni nuko nkukuvuza ngo ndakubeshya nta no kumbwira sayi nta no kunsaba imbabazi ku bintu byose bimaze iminsi biba ahubwo uraza unyita umubeshya nuko nkukuvuze oya genda ndekura Musoni imbabazi twumvikana oya mbabarira ashije wanditse kurakara gutyo nkurikire base ihagarara nkubwire Munyarwanda nawe muturarwanda Chene wabo nibihatangwa itonesha rihaga ijambo akaziga habugize cyatanga.